mama asalia nyuki. Mumanure gakeya kugira ngo kivemo ubundi mwe wegezeyo. Ehe, hanyuma mufata kana. Nitwa Dusabe Aurore. Ntuye hari aho kuri Erika. Abana bari mu biruhuko kandi ibiruhuko birebire bishobora kumara hagati y'amezi abiri cyangwa atatu nta wamenya igihe umwaka wundi uzatangirira. Mu by'ukuri rero icyo gihe kubana ni kinini. Ni kinini bisaba ko umwana agira ibintu ahugiraho. Nukuba rero uramutse utamuzanye hano ashobora guhugira mu bindi kandi bidafite umumaro. Hano gahunda hari nabonye hari kubyina, guhamiriza, kwivuga, ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga. Njye nabikunze cyane. Abana rero iyo babuze icyo bahugiraho nyine bahugira mu bindi bidafite umumaro, nabyo byo kuzerera. Hariho n'abirirwa ku mateleviziyo kuva mu gitondo kugira nimugoroba. Ababyeyi nkatwe biratugora, usanga abana baravanyemo ibibazo by'amaso, usanga se abandi bana baravanyemo ibibazo byo kureba amafilime badakwiye kureba, kuko hari amafilime y'abana hari n'ayo atari abana. Ariko umwana niwe umubwiye ngo reba karituni, hari ubwo atareba karituni agahindura akajya kureba andi mashene, nyamara ariho ibintu bitajyanye n'imyaka yabo. Njye rero nabazanye hano kugira ngo babe okipe, bazajya bava hano bananiwe bagere mu rugo bakarabe barye baruhuke, nibiba ngombwa banaryame. Ni ukuvuga igihe cyo kureba televiziyo kizajya kiba gito kuri bo. Na wa mwanya wo kuzerera no gukora ibindi bidafite ni uburamutse unabayeho ni muto ariko ngize amahirwe ntiwanabaho, kuko nanjye wenda nzaba ndi kumwe n'abo mu biruhuko. Nicyo wabwiye undi mubyeyi utazi gahunda cyangwa se wumva ko ari ibintu biraho ngaho, wowe wabashije kuhagera uzanye abana, ni iyihe shusho ubakuye ku munsi wa mbere? Umunsi wa mbere ibyo aribyo byose bigaragara ko ari ibintu byari biteguye. Umwana wese yabashije kugaragara ahantu hose yumva ashaka kugera. Wabashije kujya kubyina yagiye arabyina, wabashije gukina basket yakinnye, hari n'utundi dukino nabonye twiza, nabonye n'ubwa mbere ndetse byose iyo mikino yose yanejeje. Icyo rero nashishikariza abandi babyeyi ni ukuzana abana, abana bakareka gukora ubusa cyangwa se gukora ibyo badakwiye gukora, no kureba wenda nk'ayo mafilime cyane cyane abana benshi bahugira ku mateleviziyo, ahubwo bakaza bakirirwa hano bakiranwa n'abandi, bahakura inshuti, bahakura n'imikino juste. Niba nabi bahe byanabonye byantunguye ntari nsanzwe nzi, nuko n'abana wenda hari ibyo batari bazi benshi abashyashya bari buze hano. Ubwo rero nashishikariza ababyeyi kuzana abana hano, ahantu ni heza. Iyi vakansi rwose abana bahigira byinshi bitandukanye kandi bizabagirira umumaro, kuko ntekereza ko mu bintu biri hano harimo no kureba impano z'abana. Izo mpano rero z'abana zizabafasha kuba n'umubyeyi yakoriyanta umwana we bitewe n'icyo bamubonyemo. Murakoze cyane. Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana abana babiri, umukobwa we yitwa Shasha, umuhungu yitwa Baba. Noneho papa we aza gupfa, kandi hashira indi minsi mama wabo aza gupfa. Noneho ubu hasigara Shasha na Baba. Bajya kuba mu rutare. Shasha yagiye kuba mu rutare. Nakoze amazina ni Rukundo Prosperi, ankorera hano ku umwe community center. Kuranga ku umwe community center ndetse abakurikira ibitangazamakuru byacu barabizi neza ko ari wowe muntu uhagarariye imikino muri icyo kigo, by'umwihariko turi mu biruhuko bikuru. Ariko twabonye hari gahunda iranga y'abana bateraniye, hari abahigari n'abatahiga, bimeze bite? Gahunda ubu ngubu twatangiye uyu munsi ku itariki ya mbere ukwezi kwa munani, tugakomeza kugeza igihe tuzafungurira amashuri y'umwaka utaha. Gahunda yo ko dufasha abana mu mikino nk'uko dusanzwe n'ubundi tubikora,
bakomeza kubatoza ari abatoya ari n'abakuru babo mu byiciro bitandukanye twibanda cyane kuri basket hanyuma rero tugura impano z'abana kugira ngo dukomeze kubategurira ejo heza habo Iyi gahunda iraza gufasha iki abana bazayitabira umuntu arayitabira yumve ko ari kikiribuze kumucika Iyi gahunda irafasha cyane abana bazayitabira komeza kwagura impano zabo kugira ngo ejo n'ejo bundi babe bajya mu ikipe y'ikigo kandi uko bajya mu ikipe y'ikigo tuhura n'ibindi bigo tugakomeza urabizi ko tugira no ku rwego rw'igihugu abana bagenda bagaragaza impano zabo ugasanga byabafasha ejo n'ejo bundi aheza habo mu rwego rujyanye n'imikino abana bakagura impano zabo hakiri kare kugira ngo bizadufashe gukomeza n'ubundi kubakurikirana si basket gusa hari n'izindi gahunda twabonye ku bipapuro bigaragaza gahunda zizagarukwaho izi nazo murabona ari kibuze gufasha umwana w'umunyarwanda izindi gahunda tuzagarukwaho nk'uko mwagiye mubibona harimo kwiga uburyo abana bavugira inka ku babyeyi bari bahari dusoza umwaka barabibonye abana bafite impano nziza zo kwiga uburyo bwo kuvugira inka amahamba kubyina kinyarwanda harimo imikino ngororamubiri karate n'ibindi harimo kwiga computer kubana n'ibikorwa byinshi bitandukanye abana bazaza hano icyo dusaba ababyeyi nuko baza bakatubatwohereza abana tugakora turakora iminsi yose kuvana kwa mbere kugeza kwa gatanu amasaha ya saa mbiri kugeza saa sita bakatwohereza abana kugira ngo dukomeze kubafasha nta kindi kiguzi tubaka turabasaba kugira ngo batwohereze abana hanyuma abana tukomeze kubitaho kugira ngo be gukomeza kuba mu rugo ntabyo barimo barakora tukabafasha noneho muri iyi gahunda nk'uko twayiteguye muri rusange turi ku munsi wa mbere murabona arahe marangamutima abana bagaragaje ubwo iyi gahunda mwayifunguraga ku mugaragaro ku munsi wa mbere abana bishimye cyane twahoze tuganira nabo bishimye cyane rwose batubwira ko n'ejo mu gitondo bari buzinduke bishimye kuko hari hashize iminsi bari mu rugo bataza ku ishuri ariko nk'uko dusanzwe tubizi abana iyo bageze hano ku ishuri bakisanzura barimo barakina cyangwa bakajya no mu bindi bishimye cyane kuko hari hashiriyeho iminsi batagera aha ngaha